Mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Winkingi habereye ibiteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane, abandi batangira kwifata ku munwa. Abanyarwanda benshi bahahamutse, abandi barwara igihumure bitewe n'ibyo baboneye hano mu murenge wa Winkingi. Mu murenge wa Winkingi haje umusazi uri mu kigero cy'imyaka 58 y'amavuko. Ubwo uyu musazi yafashe umugore ku ngufu ku manywa y'ihangu, abantu bashungamirije, bamwe ntibatabara. Ni mu gihe uyu musazi yafashe umugore uri mu kigero cy'imyaka 38 y'amavuko, ubwo yari hano ku isantere, nibwo uyu musazi yaje gusambanya uyu mugore ku mugaragaro ku karubanda. Abaturage barashungamiriza, abandi barahurura. Ibi byarijije abanyarwanda benshi cyane, abandi batangira kwifata ku munwa. Ako kanya bahise bahamagaza inzego z'umutekano, ndavuga inzego za polisi, nizo zahageze zitangira kumukura kuno mugore. Ni mu gihe uyu mugabo yatawe muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB akurikiranwe icyaha cyo kwandagaza umugore ku karubanda, kumusambanyiriza ku karubanda no gusambanya umugore ku gahato. Mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Kayumbu, amahano akomeye cyane, ibyarijije abanyarwanda benshi cyane, abandi bagatangira kwifata ku munwa. Abagabo batatu bacukuraga amabuye mu buryo butemewe n'amategeko bagwiriwe n'ikirombe, bose bahita bahasiga ubuzima. K'uyu munsi, k'iki gicamunsi, ku itariki zisanga 12 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2026, ibi byatumye benshi bava mu byabo batangira gushyira amajwi yabo hejuru, bavuga yuko ibi birombe bazabishyireho abasekirite cyangwa abapolisi, kubera ko bikunze gupfiramo abantu benshi bagiye gushakiramo amaramuko, ndavuga gucukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe n'amategeko. Ibi byatumye benshi bahaguruka basaba inzego za polisi ko zajya zikora patrouille cyangwa zajya zicunga umutekano hano, kugira ngo hatagira abantu baza gucukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe n'amategeko. Abaturage bagaragaza yuko hari umukire witwa Karori uturuka mu mujyi wa Kigali uzanira amafaranga akayahereza abana bagabo, barangiza bakitwikira ijoro bakajya gucukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe n'amategeko. Abaturage noneho barasaba inzego zo hejuru, ndavuga inzego za leta, ko bazana rwiyemezamirimo basi ushoboye akaza agatanga akazi hano bagacukura amabuye y'agaciro, kugira ngo abagabo bazajye bitwikira ijoro bajye gucukura amabuye y'agaciro, ubundi bahasige ubuzima. Ibi ngibi babivuze ku mugaragaro. Iyi ni incamake y'amakuru. Nimba rwo bwa mbere ugeze kuno muyoboro, kora subscribe, ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Nizi minota yawe mikenya, ntago ndi butinde musobanurire ibibereye mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Winkingi. Mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Winkingi, umusazi yaje afata umugore ku ngufu ku manywa y'ihangu, hari saa sita za kumanywa, ubwo abaturage bari bateranye hano mu isatere. Umusazi arangije afata uyu mugore amuciraho imyenda, atangira kumusambanya ku karubanda. Ni mu gihe abaturage bagerageje gutabara, gusa uyu mugabo yari afite ipanga mu ntoki, bose bahungira kure. Uyu mugore yasambanyijwe kugera ubwo yavugije induru, abaturage barahurura bajya gutabaza inzego z'umutekano. Inzego z'umutekano nibwo zahageze, ubugenzacyaha RIB bwahise bumuta muri yombi akurikiranwe icyaha cyo gusambanya umugore ku gahato ndetse kumwambura ubusa ku karubanda. Iki cyaha iyo kiguhamye hanishwa igifungo cy'imyaka 35 ishaka kugabanuka ikagera ku myaka 30. Uyu mugabo nibasanga afite ikibazo cyo mu mutwe, araza kujya kwitabwaho n'abaganga, bivuze ngo baraza kujya kumuvuza. Nibasanga nta kibazo cyo mu mutwe afite, arahita akatirwa ndetse atangire akore isheni, ndavuga gukora uburoko. Bajya bavuga ngo urwishigishiye ararusoma, ariko nta kuntu umuntu muzima yakora ibikorwa nk'ibi nyandagazi. Twizere yuko afite ikibazo mu mutwe gikomeye cyane. Ni mu gihe ubugenzacyaha RIB bwahise butangaza yuko amakuru nkanga cyangwa ibintu nk'ibi bizajya biba, bazajya bahamagara byihutirwa, ndetse nibakarindira ngo ibikorwa nk'ibi bibe, bajye bahita bahamagara byihutirwa, batangire amakuru ku gihe, bityo bakumire ibyaha nk'ibi bitaraba. Mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Kayumbu habereye ibiteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane. Abagabo batatu bacukuraga amabuye y'agaciro binyuranyije n'amategeko bagwiriwe n'ikirombe bahita bitaba Imana. Ibyarijije abanyarwanda benshi cyane, abandi batangira kwifata ku munwa, bamwe baguye igihumure. Imiryango ya nyakwigendera bavuze yuko ibi ngibi bidakwiye, dore yuko ngo hari umukire uturuka hano mu mujyi wa Kigali witwa Karori uzanira amafaranga abagabo babo kugira ngo bishore mu birombe bacukure amabuye y'agaciro, none abagabo babo barapfuye.
abagore bapfakaye bakiri bato. Bino byatumye bano bagore bahita bahamagaza inzego zo hejuru bavuga yuko ibi birombe bazabishyireho sekirite cyangwa bazabishyireho abapolisi kugira ngo bazajye babirinda, kubera ko ntabwo abanyerondo bashoboye kurinda bino birombe, kubera ko nabo barya ruswa cyangwa babahereza amafaranga bagafatanya gucukura amabuye y'agaciro. Ibi byatumye benshi bifata ku munwa, abandi bararira. Mu gihe irondo ry'umwuga rikorera hano bari bajije ibibera mwa bino birombe, rivuga yuko mu masaha ya nimugoroba bakoreye patrouille bagasanga nta kibazo gihari. Babazwa impamvu bano bantu bapfuye ntibabimenye. Abanyerondo basubiza batya: twari turi muri patrouille, natwe ibingibi twabibonye turi kuzenguruka tugarutse kwa kino kirombe. Abaturage babamaganira kure bavuga yuko babeshya, ahubwo bafatanya nabo gucukura amabuye y'agaciro, kubera ko ya mafaranga aturuka i Kigali Karoli atanga nabo babahaho, bivuze ngo ni abafatanyacyaha. Ni mu gihe bano banyerondo nabo nibareba nabi bakurwa ku nshingano zabo bitewe no kudakora akazi kabo neza kandi bishyurwa. Abaturage bavuga ko batanga amafaranga 500 buri muturage kugira ngo bano banyerondo bakore irondo ry'umwuga kugira ngo bahembwe, ariko ntabwo bakora akazi kabo nk'uko bikwiye cyangwa nk'uko bagasabye. Reka amakuru yacu tuyasubikire hano, amakuru nakagaruka. Niba rwo bwa mbere ugize kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, gerageza ukore subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Turabakunda cyane, Imana ibahereze umugisha, ndetse mbifurije umwaka mushya muhire uzababere uw'ibyishimo, uw'amahirwe. Turabakunda cyane. Ciao ciao, Imana ibari